mumeze mute ni Nezo Pro. Ngiye kubereka ukuntu iyo baguhaye copyright strike ukora attend copyright school. Ubundi ukanda hari ahantu hari haba hari karakana. Imaze kwakanda uraza ukakanda hano hantu handitse copyright school ngira ngo urahabona aho ngaho. Iyo umaze kuhakanda baguha ibibazo bitandukanye. Ibibazo bitandukanye ugomba kugira gute multiple choice urabanza mbese imbere na mbere ukarebira video hari aka video baguhaye ukakareba then ugasubiza ibibazo ariko usanzwe ubyiyumvamo ntabwo uri gureba video ushatse utangira gusubiza iki ibibazo baguhaye ukabisubiza icyo gihe umaze kubisubiza rwose ikaka jambo ubona ka complete streak gahita kavaho byihuse cyane ibintu bikagenda neza. Kora subscribe nimba utarayikora ewa ibintu birusheho kugira gute kugenda neza. Kora subscribe ukore share mbese dukomeze kubana neza cyane cyane. Ubu tukaba tugiye gutangira gusubiza ibibazo. Ibibazo urasoma. Urasoma ukabasha gusobanukirwa akenshi ibibazo babaza nibyo bigenda bigira gute bigaruka. Iyo wabifashe mu mutwe ntabwo wiri gusoma uhita usubiza kuko ni ibibazo mbese ni bike cyane ntabwo bigera no muri 20 bagenda bazana bine mu kanya bakazana bine iyo ubonye ndi ibyo baguhaye si ibyo baharunaka bagenda bakora mix babimixing rero aha icyo bisaba ni ugusoma sinzi nimba wambwira ngo nsomera ngo nange nzamenye icyo nsubiza ariko nimba uzi icyongereza ho gake usubiza urangiza ukore submit ya ahangaha rero ntumara gusubiza ngira ngo urimo urabibona genda usubiza bitewe nuko ubyumva cyangwa se warebye video ucuzinge hano munsi y'iyi video ngira ngo urabona hari akantu kanditse ngo check answer urachekinga answer bagiye kureba ibyo wakoze uko bimeze dore batangiye no kugukosora dore icya mbere wagikoze icya kabiri wagikoze icya gatatu wakishe icya kane wagikoze ahangaha rero urumva mu bibazo bine wishemo kimwe kuba wishemo kimwe biraguha amahirwe ko copyright school wayitsinze wabonye icya kabiri bivuge ngo copyright strike yawe baguhaye irahita igira gute ivaho ya irahita ivaho ntabwo ngira kuyibona hari kuri dashboard yawe rwose irahita ivaho soma kano ka message baguhaye kuri screenshot ikarakwereka koko ngo there no copyright strike on your channel ngira ngo urabibona ko ariko bageze gute basubije you are no copyright strike ni wacana spahanga rico tugiye gukora refresh tugiye kuri refreshinga kugira ngo ari amagambo y'umutuku yagaragazagaho copyright aveho ya rero kora subscribe kora share mbese ibintu birusheho kugenda bimera neza twandikira hano muri comment tubaze n'ikindi kintu wifuza gusobanukirwa hano kuri YouTube ndahari ngo mbafashe ndahari kugira ngo dukomeze kubana urabona tuje hano kuri copyright strike tugakandaho bahita batwereka ko no copyright dufite iyo za kubiriho tubatwise tuyibona hariya ariko there is no copyright ya bye bye ya Nezo Pro subscribe hano kuri channel yacu ibintu birushaho kugira gute kugenda neza.